Umugabo umwe wampamagaye yari afite uburwayi cyane cyane, agira diyabete, ariko yabaga yararembye cyane, ubu ntabwo akibabaye. Noneho yari afite n'amashamirane, afitanye n'amashamirane n'umudamu we. Umudamu we mbe nta nubwo yari akimenya ko ari umugabo mu rugo, ariko ubu barakundanaga. Ubwo ni ukuvuga ngo yaravuze ati: "Ikiganiro cyanyu cyangiriye akamaro kuva naguhamagara, ubu ndi kuryama nkasinzira." Noneho yari yarabuze n'ibitotsi, ntayasinziraga, ariko ubu ari gusinzira, akicura, akizigura. Aho musengeye? Yego. Noneho hari n'abadamu benshi benshi bari barenda gusenya, ariko ubu babaye nk'abagarutse, mbeba bubaha abagabo, n'abagabo babo barubahana. Yes, turabasuhuje cyane. Amahoro y'Imana abane namwe. Imana ikomeze kubahereza umugisha mu izina rya Yesu Kristo. Nk'ibisanzwe muri kumwe na Mutimana Jean Claude. Ndabararikira gukurikira ibiganiro kuri Mutimana Official, ariko reka manze mvuga aka kantu: abantu batakoze subscribe kuri Mutimana Official, abantu batasharingaga ibiganiro, abantu batarebaga ngo ibiganiro bakirangiza, abantu mutatwandikiraga muri comment kandi nimero zihari, rwose murahemukaga, ni ukuri kw'Imana. Kandi ni ukuri Imana yiteguye kuza kugira neza buri muntu wese ukurikiraga Mutimana Official. Uko nsa byonyine, ni ukuri kw'Imana, reba, irebe nawe, witegereze isura yanjye, nurangiza uhite ukora subscribe, share na comment. Ikindi, ukurikirana abatumirwa bose dufite, kubera ko hari icyo Imana yongeye guhisha muri twebwe, kandi iki kintu tuje kukibahishurira. Imana ibahereze umugisha mu izina rya Yesu. Ntubyibagirwe, ubikora n'umutima mwiza. Nitwa Vestine Nyiramajambere. Akaba ntuye muri uno mudugudu wa Rwitongo, akagari ka Kayenzi, umurenge wa Kagogo. Yego, Nyiramajyambere Vestina niwe Nyiramajyambere Vestine, yego. Yego. Nyiramajyambere Vestine niwe turi kumwe. Reka tumusabe adusengere kugira ngo Imana ize kubana natwe. Mana yacu, Mana nziza, Mana ikomeye, Mana itwitaho, Mana idukunda, twongeye kugushima. Tugushimiye uburinzi bwawe watugiriye, nyakubahwa Imana. Tugushimiye umuja wawe, Data, wagiye imbere akaja inyuma, akaba umushyikishije hano, Data wa twese, adasita. Izina ryawe nirishimwe. Nuko rero, nyakubahwa ku ngoma, turasenze kugira ngo uzubane natwe. Amagambo ari kuvugirwa ahantu, ni ukuri ari wowe uyavuga, twe duceceke, ntuceceke. Nyagora ku ngoma, uze utubera ku rugamba. Nyagora ku ngoma, uze udukora izikara ku munwa, nyakubahwa. Reka, nyagora ku ngoma, Mwami Imana yacu, amagambo ari buvugirwa aha hantu yubaka igihugu cyacu, nyakubahwa. Ni ukuri, Data wa twese Nyiringabo, ni ukuri ahumuriza imitima y'abantu. Ni ukuri, Uwiteka, hari imitima yagiye kure. Oya, Mana yacu, amagambo turi buvugirwa aha hantu, ni ukuri ariyo abahumuriza imitima, ariyo ababera impamba, kugira ngo izina ry'Imana rishimwe. Ni ukuri. Uri Imana yacu rero, abaja n'abagaragu bawe, Data, tugiye guterana. Waravuze ngo babiri cyangwa batatu bateranye bakwambaza, uburi hagati yabo. Ni ukuri, reka natwe uri kube hagati yacu, Data, nk'abagaragu bawe. Mwami Imana yacu, ni ukuri uturebere hose icyarimwe, ntuhumbye. Uze ushinga imizi mu mitima yacu, Nyiringabo. Uze wimimira ibitugenza, nyagora ku ngoma, kubera uri Imana ishobora byose. Ni ukuri nsengeye iki gihugu cyacu cy'u Rwanda ngo ugihe amahoro, ugihe umutekano. Mana, nsengeye iki gihugu cyacu cy'u Rwanda kugira ngo utwiteho, Mana yacu, Mana nziza, Mana ikomeye. Nsengeye abayobozi bacu b'iki gihugu cyacu, Mwami, kuva ku mubyeyi wacu Paul Kagame, nyakubahwa, kugera ku badepite, nyagora ku ngoma, ukagera ku batoya, Nyiringabo. Abo bose babungabungira umutekano, uze ubashingira intege, nyakubahwa Imana, kugira ngo izina ry'Imana rihabwe icyubahiro. Mana, nsengeye ubwoko bwawe hirya no hino. Mana, Data wa twese, bakomereza amaboko. Ayi Nyiringabo Imana, sinava imbere yawe nakweretse. Ni ukuri abarwayi bari mu bitaro, Data wa twese Nyiringabo, genda ubatera urushinge rwawe ruturutse mu ijuru. Aya masaha ugenda ubakomereza amaboko, giti cy'inganzamarumbu. Ayi Data, n'abari muri gereza ubageraho, ubahumurize, kugira ngo izina ryawe rihabwe icyubahiro. Uri Imana yacu rero, muri mutabura uko ubigenza, giti cy'inganzamarumbu. Iyo ugiye gutabara, ndabizi neza ko utamanza watira inkweto. Ayi Nyiringabo Imana, nta nubwo umanza wabaza mu miryango. Niyo mpamvu, Data wa twese, watabara ubwoko bwawe ukaturengera, izina ry'Imana rigahabwa icyubahiro. Ntabwo ngutotesha. Nakoresheje amagambo, Uwiteka, gusa nakwerekaga ibi biganiro tugiye gutangirana nawe. Iki kiganiro cye kudupfira ubusa, Mwami Imana yacu. Isi yose ni ukuri cye kuyipfira ubusa iki kiganiro, ahubwo cyubaka igihugu, ni ukuri cyubaka isi yose, nyakubahwa, kugira ngo izina ryawe rishimwe. Urakoze kubyumvise mu zina ryawe Yesu. Amen. Umunyarwanda ati: "Ugiye atagaye aragaruka." Ni ukuri. Yarashatse kuvuga iki? Yarashatse kuvuga ngo iyo ugiye utagaye uragaruka. Ni ukuri. Yego, nibwo ni ubwa kabiri duhuye. Ni ukuvuga ngo ubwa mbere aho duhura nkagaya, ntabwo nari kugaruka. Ntabwo wari uragaruka. Noneho n'ikiyongeyeho, ubushize twahuriye hafi y'aho kuva abazi hano turi, kuva Musanze umuntu agera mu Kidaho niho twahuriye, ni hafi ugereranyije n'imisozi nagiye. Kuva mu Kidaho kugera hano turi iwawe mu rugo, urabona ni kure. Ni kure. Yaho nza kuba naragaye rero, nta nubwo mba navuze ngo reka nze na hano mu rugo. Ni ukuri. Navuze ni nta mpamvu yo kugira, none se njyewe tuzajya duhurira mu Kidaho kubera iki? Oya. Nageze aha mu rugo nkanahamenya, nihagira n'uzakuntumaho yabukubuza no kuri telefone, ni urugero, sinze ndi kubaririza. Ni ukuri. Sinzo rata. Oya, nibyo, wakoze kuza pe. Yego, ni uko nagiye ntagaye. Ni ukuri, iyo ugaya ntabwo uba wagarutse. Ni ukuri pe. Imana iguha umugisha kubera utagaye. Twarahuye, dukorana ikiganiro, numva ndi gufashwa. Ahubwo sinzi abadukurikiye bo niba barakubwiye ko bafashijwe. Yeme Mana, benshi barafashijwe. Barampamagara tugasengana, Mana. Ni ukuri, hari na benshi ababyeyi bavuze ngo bazaguhamagara bagushimire. Kuba batampamagara se kandi nimero yanjye iba ihari koko? Bazaguhamagara kuko bari kumbwira ngo bazaguhamagara. Byagenze ute se? Niki kizabatera kumpamagara? Ikizabatera kuguhamagara, baravuze ngo ni umubyeyi bahamagara nkabitaba, nkafata telefoni, baba bababaye nkabasengera, baba bagize ikibazo nkabahumuriza. Ngo bazagushimira. Kandi ngo nawe baragukundaga. Nuko bankunda muri siransiye ntibavuge pe. Oya, baragukunda. Oya rwose, bazabimbwire nanjye binsubizamo imbaraga mu bugingo. Baragukunda pe. Benshi barambwiye ngo baragukundaga, ngo wasannye imitima yabo. Haleluya. Ni ukuri. Imana ishimwe, ni ukuri. Hari umudamu umwe wambwiye ngo yari bugufi kwiyahura, ngo ariko yumvise ikiganiro cyawe nuko kwiyahura bivaho, ntiyaba akiyahuye. Ngwiki? Aho yari kwiyahurira ubu yarabyaye, urumva ntiyarara bakibyaye umwana. Yarebye ikiganiro twakoranye, yari afite gahunda yo kwiyahura? Yego, ngo hari ikiganiro mwakoze atari njye mwagikoranye, ariko noneho ngo kiramuhumuriza, yari yafashe gahunda yo kwiyahura, ariko none ubu ahetse uruhinja. Ubwo rero ati batari konkoro de banariyahuye. Yego. Nyamara burya Imana iri mu kazi, ni Iri ukuri. mu kazi, ni ukuri, aya maguru yawe ntabwo apfa gubuza. Aho igihe njya numva nacitse intege. Oya, wicika intege, imbere ni heza. Nose uwo muntu rwose, nyabuneka, nimero yanjye mpora online, wanyandikira kuri WhatsApp, n'ubundi mu kiganiro unyandikiye Ni ukuri. nagusubiza. Rwose mujye munyandikira, mba nkeneye icyitwa feedback. Ni ukuvuga ngo inyunganizi cyangwa se uko ibintu muba mwabyakiriye, nanjye nkamenya ko ntari guhamba imbwa. Ni ukuri pe. Ntabwo uri guhamba imbwa, komeza umurimo watangiye. Nose niba wibuka mu baguhamagaye, ibibazo bari bafite byari bimeze bite? Ese nyuma yaho hari abaguhamagaye bakubwira yuko wabasengeye bakaba barasubijwe muri iki gihe tutaherukanaga? Yego, hari umugabo umwe wampamagaye, yari afite uburwayi cyane cyane, agira diyabete, ariko yabaga yararembye cyane, ubu ntabwo akibabaye. Noneho yari afite n'amashamirane afitanye n'amashamirane n'umudamu we. Umudamu we mbe nta nubwo yari akimenya ko ari umugabo mu rugo, ariko ubu barakundanaga. Ubwo ni ukuvuga ngo yaravuze ati: "Ikiganiro cyanyu cyangiriye akamaro, kuva naguhamagara ubu ndi kuryama nkasinzira." Noneho yari yarabuze n'ibitotsi, ntayasinziraga, ariko ubu ari gusinzira akicura akizigura. Aho umusengeye? Yego. Noneho hari n'abadamu benshi benshi bari barenda gusenya, ariko ubu. Ubu babaye nk'abagarutse, mbeba bubaha abagabo n'abagabo babo barubahana. Burya hari igihe kimwe umwe abona ko undi yamubereye umusaraba. Nk'ubu ngiye mudamu nkavuga ngo umutware wanjye yambereye umusaraba, ahanini ntazi ko nanjye ari nje wamubereye umusaraba. Ariko aho tugiye barampamagarira, nkabagira inama, tukaganira, babaye nk'abagarukiye abagabo babo, barakundana ubu, ni amena. Ni ukuri. Bakubwiraga se abenshi ko baherereye he? Abenshi bari mu mujyi wa Kigali, abandi bari mu Mutara, abandi bari i Gisenyi. Yego. Ntabo hanze se? Ntawe, kereka umukobwa umwe wampamagaye uba hanze. Yego. Hoya, ni ukuri, Imana iri mu kazi pe. Iri Iryo mu jambo njya kazi. nkunda kurivuga. Iri mu Imana iri kazi. mu kazi. Ni ukuri. Iri mu kazi pe. Hariho n'uwari wari uri kwigira permis biri kumucanga, ariko bari kumbwira ati ubu biri kugenda, ibya byaranze kujamo biri kujamo. Yewe we, ahubwo ndibutse pe. Ndibutse uvuze icya permis. Hari umuntu mu gitondo nibwo yampaye icyifuzo. Arambwira ati ubu ndi kwiga imodoka. Ni umumama ari mu mujyi wa Kigali, ati ndi kwiga imodoka. Ati iki cyifuzo ndakiguhaye, ati uzamfashe n'abanyamasengesho mufatanya Ni ukuri. munsengere, ndi kwiga imodoka, ngiye gukorera permis. Ati icyifuzo mfite nicyo kugira ngo nzakora inshuro imwe rwose nyibone. Ni ukuri, Imana izayimuha iri mu gihugu cyo mu ijuru. Ni wowe rero duhuye bwa mbere aho yampereye iyi message. Ese wamusengera? Katumusenge. Ni ukuri pe, musengere. Mana yacu, Mana nziza, Mana ikomeye, Mana ifite ubutwari n'ubushobozi, twongeye kuza imbere yawe rwose. Ayi Data wa twese wo mu ijuru, dore umujakazi wawe Nyiringabo ugiye kwiga iriya modoka. Nyiringabo Imana, oya ratareka umuhe ubwenge. Mana Data wa twese wo mu ijuru, n'uyu mwigisha akayimenya agafata, nzagushima. Oya Mana yacu, reka azikubita imbere, ariko kuramburira amaboko nanjye nzakuramburira amaboko. Uyu mwanya Nyiringabo Imana, nk'abaja bawe n'abagaragu bawe tubonye iki cyifuzo, Nyiringabo turamuhetse muri soransi yawe, tumushyize mu ngobyi yawe. Reka iyo permis rata Nyiringabo, iriya modoka Nyiringabo najya kuyiga akafata, nzagushima giti cy'inganzamarumbu. Urabizi, wabonye permis akabona iyo modoka, Uwiteka, ntabura ukwabaho giti cy'inganzamarumbu. Turasenze rata Nyiringabo, ubwo asubira kwiga agafata, tuzagushima. Ni ukuri. Uri Imana yacu rero, twizeye ko azafata mu zina ryawe gera rifite imbaraga. Byose ubikoreshe kwibasha kwawe, mu zina rya Yesu, amen. Imana ishimwe cyane. Izamushoboze. Ni ukuri. Reka muvuge izina, ndavuga rimwe, yitwa Providence. Yego, Imana imutabare Providence. Yego. Noneho namubwiye nti njye nayibonye nkoze inshuro 8, abagize ubwoba. Naje ndabubwira nti umugisha wanjye si wo wawe, Oya. n'umuvumo wawe si wo wanjye. Ni ukuri. Turabazi bakora inshuro imwe permis bakayibona. Nanjye wakoze inshuro 8 ndayibona. Ni ukuri. Ariko bari gusaba ati nshaka kuzakora rimwe. Oya, Imana izamufasha. Kandi bimubera uko agize ute? Uko abyifuza. Uko abyizeye, kandi Ni ukuri. kwizera kurarema, ni Kurarema. ukuri kw'Imana. Ni ukuri. Imana ishimwe cyane, umuntu aba yibereye mu mavuta. Ni ukuri. Ahandi se umurimo w'Imana bimeze ute? Umurimo w'Imana turakomeye, nta kibazo. Ni kugenda pe. Ni ukuri. Umuririmbyi yaravuze ngo aho igejeje ikora ngo mbaye nyishimiye. Cyane. Turi gushima Imana. Muri uyu mwaka twatangiye, 2026, nta gihe cyageze ukumva ucitse intege? Oya, nje ntabwo ncikaga intege. Oya, ntabwo nje ncikaga intege. Uhoro. Nje mporaga numva ko byose ari ku cyumweru. Mporaga ndumva byose ari nko ku cyumweru. Ni ukuvuga n'abo dukunda gukorana mu murimo w'Imana baravuga ariko vesi wowe ko tubona udacikaga intege. Ntabwo ncikaga intege. Sinzi impamvu, sinzi uko Imana yandemye, ntabwo ncikaga intege. None se nta muntu wari waza hano mu rugo aje kugira ngo umusengere? Akenshi iyo umuntu aje aba ari kugira ngo Imana imuvugeho, akagenda Imana yagucecekanye, nta kintu yakubwiye ngo umubwire? Niyo yancecekana irakora. Oya, ndabizi, niyo yacecetse ibiri gukora. Irakora. Ariko akenshi umuntu aba aje ari kuvuga ati niba uri mbwira iti humura, ndi kumwe nawe. Ndabyibuka ejo bundi nari ndi i Gicumbi. Ariko Imana yacu iratangaje. Hari umumama twari turi gusengana, twari twahuriye ku mupapa w'umunyamasengesho. Imana iramubwira ati: "Rwa rugendo uri gutegura, stop." Ntabwo ariho umugisha wawe uri. Uzi kumenya ayo makuru nka gutya, nkabona ndi kwiteguye urugendo, nkakugeraho nk'umukozi w'Imana, ugahita umbwira uti: "Rwa rugendo, stop." None ko umuntu avuga uko Imana imubwiye. Yego nyine, nibyo ndi kubaza. Akenshi iyo urebye hari abajya baza igaceceka. Ntabwo iceceka. Ntabwo iceceka, kuko ibonaga ko icecetse benshi bapfa kugwa muri ruhogera. Niyo mpamvu idakunze kutujindirana. Yego. Ntabwo ijya ikujindirana. Oya. Iraza igatabara ngo idatiye inkweto. Ntabwo itira inkweto, nta n'ubwo itira kose itimuye. N'iyo igiye kugutabara ntabwo imanza yabaza mu miryango. Iciye mu miryango ntabwo bakwemera. Ngo pe, hari undi kureba igezeho ikamubaza ngo ijye kuntabara. Yahita yibwira ati: "Reka, reka, reka, reka." Ntabwo yakwemera, yavuga ati: "Wijayo iyi saha, we kujya iwe." Ntabwo waba ugitabawe. Ariko ntabwo igishaga inama. Ni ukuri. Uyu munsi se watuzaniye iki? Uyu munsi Uduhishiye iki? Uyu munsi nabazaniye utuntu twinshi. Hari indirimbo nayibazaniye kandi irabahumuriza. Nazanye n'ijambo ry'Imana. Ni ukuri. Ngiye kuguha umwanya. Sibyo? Yego. Ngiye kuguha umwanya, kandi umenye ko ntabwo ndakwandikira agapapuro ngo warengeje igihe, Oya. ngo dufite inama y'abadiyakoni mu kanya. Ahubwo ni karibu pe, uko umwuka kuyobora. Yego. Ndatangirana n'indirimbo. Yego, iyi ndirimbo nayo irafasha abantu benshi. Cyane. Abagiye kuyumva bose irabafasha nk'uko yamfashije. Iyi ndirimbo nayo nayiririmbye ari saa 9 z'ijoro. Iri kuvuga ngo nkubemo Mana, nkubemo kubw'amasezerano wampaye, nkubemo Mana, nkubemo kubw'amasezerano wampaye. Nibuka umukobwa Esiteri, yari insuzugurwa mu miryango, yari insuzugurwa mu miryango. Uwiteka yamuhaye ijambo. Nibuka umukobwa Esiteri, yari insuzugurwa mu miryango, yari insuzugurwa mu miryango. Uwiteka yamuhaye ijambo. Nkubemo Mana, nkubemo kubw'amasezerano wampaye, nkubemo Mana, nkubemo kubw'amasezerano wampaye. Nibuka umugabo Yefuta ku rugamba, ubwo Abafilisitiya bamuhagurukiraga, ubwo Abafilisitiya bamuhagurukiraga, Uwiteka yaramutabaye. Daniyeli mu rwobo rw'intare, Uwiteka yaramutabaye. Nibuka umugabo Yefuta ku rugamba, ubwo Abafilisitiya bamuhagurukiraga, ubwo Abafilisitiya bamuhagurukiraga, Uwiteka yaramutabaye. Daniyeli mu rwobo rw'intare, Uwiteka yaramutabaye. Nkubemo Mana, nkubemo kubw'amasezerano wampaye, nkubemo Mana, nkubemo kubw'amasezerano wampaye. Genda nawe niba umeze nkabo, genda wiyegurira iyo Mana, uyikoreza amaganya yawe, nayo yiteguye kugutabara. Genda nawe niba umeze nkabo, genda wiyegurira iyo Mana, uyikoreza amaganya yawe, nayo yiteguye kugutabara. Nkubemo Mana. Nkunda nkubemo kubw'amasezerano wampaye, nkubemo Mana, nkubemo kubw'amasezerano wampaye. Ibuka nawe igihe Abafilisitiya baguhagurukiraga, imiryango yateranye. Ibuka nawe igihe Abafilisitiya baguhagurukiraga, imiryango yateranye, Uwiteka yaragutabaye. Ibuka nawe igihe Abafilisitiya baguhagurukiraga, imiryango yateranye. Ibuka nawe igihe Abafilisitiya baguhagurukiraga, imiryango yateranye, Uwiteka yaragutabaye. Nkubemo Mana, nkubemo kubw'amasezerano wampaye, nkubemo Mana, nkubemo kubw'amasezerano wampaye. Itegereze urebe iyo wavuye, witegereze neza urebe niyo wagiye, nshuti, uzirinde gusubira inyuma. Itegereze urebe iyo wavuye, witegereze neza urebe niyo wagiye, nshuti, uzirinde gusubira inyuma. Nkubemo Mana, nkubemo kubw'amasezerano wampaye, nkubemo Mana, nkubemo kubw'amasezerano wampaye. Amen. Umuririmbyi wanjye nahagarukiye. Yego, ni ukuri. Nkubemo Mana, nkubemo kubw'amasezerano wampaye, nkubemo Mana, nkubemo kubw'amasezerano wampaye. Amen. Aho uzi ko nanjye nayifashe? Wayifashe. Yego. Ni ukuri. Karibu n'ibindi byose waduteguriye rwose. Ngiye rero kumanza nabahaho ubuhamya mbere, nyuma yaho navuga ijambo ry'Imana. Yego. Yego, mfite ubuhamya. Nuko hari ndabatindira. Eh? Nuko ndabatindira. Uzi ukuntu tugiye kubikora? Yego. Vuga ijambo ry'Imana. Yego. Noneho dusoze. Yego. Dukore igice cya kabiri cy'ubuhamya. Amena. Ni ukuri. Ni ukuri pe. Iryo ni ijambo. Ni ukuri. Karibu n'ijambo ry'Imana, noneho ubuhamya turahita dukora igice cya kabiri. Yego. Sibyo mutu? Yego, nibyo. Yego. Nzi neza ko uzi gusoma wihuta. Yego, njya ngerageza. Yego, uradufasha. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana riri muri Zaburi ya 105. Yego. Zaburi ya 105 ku murongo waho wa mbere. Iyo zaburi turayirangiza. Yego, turageza kuri 22. Nta kibazo rwose. Ni ukuri. Zaburi ya 105. Yego, iramfashaga cyane. Reka n'abadukurikiye ibafashe. Ibafashe cyane pe. Bayumve, bayuze. Nimushime Uwiteka, mwambaze izina rye. Ni ukuri. Mwamamaze imirimo yakoze mu mahanga. Yego. Mumuririmbire, mumuririmbire ishimwe. Ni ukuri. Muvuge imirimo itangaza yakoze yose. Ni ukuri. Mwirate izina rye ryera, imitima y'abashaka Uwiteka yishime. Amen. Mushake Uwiteka n'imbaraga ze. Mushake mu maso he iteka ryose. Amen. Mwibuke imirimo itangaza yakoze, ibitangaza bye n'amateka yo mu kanwa ke. Ni ukuri. Mwa rubyaro rwa Aburahamu umugaragu we mwe, Ni ukuri. mwa bana ba Yakobo mwe, Ni ukuri. abo yatoranije. Uwiteka niwe Mana yacu, amateka ye ari mu isi yose. Yibuka isezerano ry'iminsi yose. Ni ukuri. Ijambo yategetse aryibuka ibihe ibihumbi. Ni ukuri. Niryo sezerano yasezeranye na Aburahamu, indahiro yarahiye Isaka, akayikomereza Yakobo kuba itegeko, ayikomereza Isirayeli kuba isezerano ridashira. Ni ukuri. Ati: "Ni wowe nzaha igihugu cya Kanani kuba umwandu ukugenewe." Ni ukuri. Umubare wabo ukiri muke. Muke cyane, nabo ari abashyitsi mw'icyo gihugu. Bazerera mu mahanga atari amwe, bava mu bwami bajya mu bundi. Ni ukuri. Ntiyakundira umuntu ko abarenganya. Oya. Yahaniye abami ko babagiriye nabi. Ni ukuri. Ati: "Ntimukore kubona asize, ntimugire icyo mutwara abahanuzi banjye." Ni ukuri. Ahamagara inzara ngo itere mu gihugu, avuna inkoni yose bishingikirije, Ni ukuri. niyo mutsima wabo. Amena. Atuma umugabo wo kubabanziriza, ni Yozefu waguriwe kuba imbata. Ni ukuri. Babarisha ibirenge bye iminyururu, bamushyiraho ibyuma, kugeza aho ijambo ry'Uwiteka ryasohoreye, isezerano rye ryaramugeragezaga. Amen, ariko. Umwami yaratumye, baramubohora, umutegeka w'amahanga yaramurekuye. Ni ukuri. Amugira umutware w'urugo rwe, amubitsa ibintu bye byose. Amen. Amena, haleluya. Amen. Iyo zaburi yaramfashije, iramfashaga. Niyo mfite akabazo nanga se ikigeragezo, nkasoma iyo zaburi irata. Ongera unsomere uve ku murongo wa mbere ugere ku wa gatanu, turi ndi gusubiramo, maze kugira ngo rifashe abari hanze badukurikiye, hirya no hino badukurikiye. Yego rwose. Nimushimire Uwiteka, mwambaze izina rye. Ngo nimushimire Uwiteka, mwambaze izina rye. Ntabwo ari njyewe na Konkorodi, ahubwo turi kugira ngo iri jambo ribwirwe n'abandi bari kudukurikira. Mwamamaze imirimo yakoze mu mahanga. Haleluya, haleluya. Ngo mwamamaze imirimo yakoze mu mahanga, kandi ari kuyikora, mwene Ni data. ukuri. Ni ukuri. Mumuririmbire ishimwe. Mumuririmbire ishimwe kubera ko yagutabaye, yagukuye mu byago, akagukura mu makuba. Uramuririmbira ishimwe kuko wibutse aho yagukuye. Ariko wamvugiye utamenya. Amena. Ni ukuri. Muvuge imirimo itangaza yakoze yose. Haleluya. Amen. Ngo nimuvuge imirimo itangaza yakoze uwo mwami wacu, kuko yakoze imirimo hirya no hino. Muri gereza akora imirimo, mu bitaro akora imirimo. Haleluya. Amen. Ku babuze urubyaro akora imirimo. Amen, ariko. Amen. Haleluya. Amen. Ibyo wibwira ni ibiki we uvuga ngo ntiwatabarwa handi uri kumva neza ko hari imirimo yakoze? Muba yakoreye imirimo ntabwo ari Vesitina gusa, nta nubwo ari Konkoroge gusa, ahubwo hari n'abandi rata. Haleluya. Amen. Yiteguye gukorera imirimo, maze bakazavuga ishimwe rye. Ni ukuri. Komeza. Mwirate izina rye ryera. Haleluya, ariko nimwirate izina rye ryera kuko yatubeshejeho. Haleluya. Nimwirate izina rye kuko benshi bapfuye, ariko twe tugasigara, twe turacyahumeka uw'abazima. Ni ukuri. Ni ishimwe, reka twirate izina rye. Imitima y'abashaka Uwiteka yishime. Haleluya. Amen. Imitima y'abashaka Uwiteka yishime, babandi bari kwahagizwa n'izina rye. Ariko ntabwo turi kuvuga abarozi. Abarozi bihane, nuko nabo rata bishime. Imitima y'abashaka Uwiteka ntabwo ari babasambanyi nanga abajura, oya, oya, ahubwo turi kubwira babandi bamaze kwihana, kuko rata namaze kumenya neza kuko Imana ikunda umunyabyaha, ikanga icyaha. Haleluya. Amen. Niba mushaka kumenya izina ry'Uwiteka, nshuti dukurikiye iki kiganiro, haleluya, Amen. nshuti dukurikiye iri jambo, twanga icyaha. Ni ukuri. Ni Imana itugirire neza. Mushake Uwiteka n'imbaraga ze, mushake mu maso h'iteka ryose. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Dushake Uwiteka, izina rye. Haleluya. Amen. Ko kugeza iteka ryose Imana itutabare kandi tubere ku rugamba. Ni ukuri, Imana ikugirire neza, nanjye ingirire Mushake neza. Uwiteka n'imbaraga ze zose, mushake mu maso h'iteka Ni ryose. ukuri. Mwibuke imirimo itangaza yakoze, ibitangaza bye n'amateka yo mu kanwa ke. Amen. Amena. Dushaka Uwiteka, dushaka izina rye, dushaka imbaraga ze. Hareruya. Amen. Umuririmbyi we yavuze neza ngo na nyuma ya zeru irakora. Hareruya. Benshi bari gucika intege, basenga rati uyu munsi ntibasubizwe, akavuga ati: "Njyewe Imana yarantaye," ati: "Njyewe Imana yaranyanze." Ariko dushaka Uwiteka, imbaraga ze. Shaka imbaraga z'Imana, ushake gukomera kw'Imana, ushake gukomera kwayo kugeza iteka ryose. Wirambirwa, nshuti yanjye. Ni ukuri. Wicika intege. Umuririmbyi waravuze ngo haguruka wicika intege. Nawe haguruka we gucika intege, nubwo uri kubona bikomeye, nubwo uri kubona turi munsi yuzuye amaganya n'imiborogo, ariko Data ari mu kazi. Ni ukuri. Humura rero, haguruka umushakane iki? Imbaraga. Hallelujah. Umushakane umutima mwiza, we kumushakisha urwango. Numushakisha urwango, azagusubirisha urwango. Haleluya. Amen. Ariko niba ushaka gushaka ineza y'Imana, yishakane umutima ukunze, ukunde mwenesiko, ukunde mugenzi wawe, ukunde uwuzi n'uwo utazi. Nyamara nukunda uwuzi gusa, ntabwo Imana izaguhemba. Ni ukuri. Uzakunda Imana utazi mugenzi wawe? Wapi. Dushaka Uwiteka, niwe uzadutabara, ariko ngo tumushaka, urasambana se ukajya gushaka Imana? Wapi. Wajya kwishaka se ahari izakubona? Gerageza gushaka Imana, uyishakane umwete, uyishakane ubwenge, uyishakane urukundo, ariko we kwishakana ubusambanyi nanga ubujura. Hariho benshi rero bari kumva ngo shaka imbaraga z'Imana, akiruka ngo gushaka imbaraga z'Imana ni ukuja kwiba. Oya, shaka Imana uyisabe ibyawe, nawe izaguha, kuko iyo ahaye uriya ugiye kwiba, nawe izaguha. Imana itugirire neza. Iri jambo ry'Imana riramfashaga. Ongera uje kuri Zaburi ya 106, usome ku murongo wa mbere ugeze ku wa karindwi. Yego. Yego. Zaburi 106. Yego. Nimushimire Uwiteka yuko ari mwiza, kuko imbabazi ze zihoraho iteka ryose. Ni ukuri. Ninde ubasha kuvuga imirimo ikomeye Uwiteka yakoze, cyangwa kwerekana ishimwe rye ryose? Ni ukuri. Hahirwa abitondera ibitunganye, hahirwa ukora ibyo gukiranuka iminsi yose. Ni ukuri. Kane, Uwiteka, nyibukana imbabazi ugirira abantu bawe, ungendererane agakiza kawe. Gatanu, kugira ngo mbone intore zawe ziguwe neza, nishimire umunezero w'ubwoko bwawe, Ni ukuri. niba niratane n'umwandu wawe. Ni ukuri. Twacumuranye na ba sogokuruza, twarakiraniwe, twakoze ibyaha. Ni ukuri. Umurongo wa gatandatu niwo ngezeho. Nugeze kugera ku wa karindwi. Ba sogokuruza ntibamenye ibitangaza byawe wakoreye muri Egiputa, ntibibutse imbabazi zawe nyinshi, ahubwo bagomera ku nyanja, ariyo Nyanja Itukura. Amen. Amen. Ongera nayo uyasubiremo, tuyasangize abadukurikiye. Yego. Haleluya. Nimushimire Uwiteka yuko ari mwiza. Ngo nimushimire Uwiteka kuko ari mwiza, abagenzi, kuko ni ukuri kw'Imana, hari benshi bapfuye turasigara. Reka dushimire Uwiteka kuko ari mwiza. Kuko imbabazi ze zihoraho iteka ryose. Haleluya, haleluya! Ngo imbabazi ze zihoraho iteka ryose. Haleluya. Amen. Uburyo imbabazi ze zihoraho iteka ryose, araduhekesheje. Haleluya. Amen. Aduheraga abana ibyo kurya. Amen, haleluya. Amen. Akatwambikira abana di, icyo nacyo ndakimushimira. Ni ukuri. Kuko imbabazi ze zihoraho iteka ryose. Imbabazi ze ngo zihoraho iteka ryose. Naho waba wavuye kwibuka, aja kumusaba imbabazi, araziguha. Mvugira uti amen. Amen. Naho waba wavuye gusambana, ukaja gupfukama imbere ye, arakubabariraga. Mvugira uti amen ari. Amen. Ni ukuri, ahoranaga imbabazi. Uyu ni umugabo w'intwari. Nyamara ari njyewe nasambanye, ari wewe, ntabwo wapfa kumbabarira, ariko Data aratubabariraga kubera imbabazi ze zihoraho iteka ryose. Ryose. Amen. Ninde ubasha kuvuga imirimo ikomeye Uwiteka yakoze? Haleluya. Amen. Ninde mbese ubasha kuvuga imirimo Uwiteka yakoze? Aleluya. Ariko Amen. ariko nshingiye kumenya neza yuko Uwiteka Imana yakoze imirimo, njyewe nshingiye uko ndi, njyewe Vestina Nyiramajambere, uko nisanze rata, mvuka mu muryango ukennye. Haleluya. Amen. Mvuka mu bantu batadukunda. Haleluya. Mvuka mu bantu batavutse ari benshi, batwitaga incike rata. Haleluya. Amen. Ariko nkisanga Data yarantoranyije, nabonaga ntari uwo gutoranwa. Aleluya. Ariko Amen. iri jambo niryo nshatse kukubwira, yuko njye nisanze aho ntakwiye. Imirimo ye ni myinshi kandi irakomeye. Amen. Rata nisanga ntarize no mu wa mbere, nisanga ndi gusoma. Aleluya. Ubuherutse nakubwiye ko ntize no mu wa Ni mbere. ukuri. Ntabwo nageze no mu wa mbere, ariko ariko waradusomeye. nisanga mu bamenye gusoma no kwandika, nubwo ntaramenya kwandika neza, ariko vuga utazabimenya byose. Azabimenya byose. Ni ukuri, mbonaga ko imirimo ye itangaje. Ni ukuri pe. Imirimo ya Data iratangaje. Mbese ngo ninde wabasha kuvuga imirimo ye itangaje? Njyewe rero ndayivugaga, nkavuga ngo nzabivuga, nkabwira abantu ngo njye nabonye Imana iri kugenda n'amaguru. Haleluya. Amen. Namara kuvuga ngo nabonye Imana iri kugenda n'amaguru, bati: "Mbese uriya mugore udapimye ibiro 60 yamenya Imana gute? Yayibona gute?" Ariko vuga uti yarayibonye. Warayibonye. Haleluya, haleluya. Amen. Data yaransanze anyigisha gusoma ntarize no mu wa mbere. Data aransanga anyigisha kumenya abantu ntari kuzamenya ko nkoro nta nari nzakumenya iyo ataba Data. Ni ukuri. Kubera ko navutse mu muryango mubi, nta nubwo nari nzakumenya, ariko kubera Imana Amaraso ishobora ya byose, Yesu narakumenye. niyo yahuje abatari Haleluya. kuzamenyana. Niyo mpamvu njye nzavuga imirimo y'itangaje. Komeza, muvandi. Hahirwa bitondera ibitunganye. Ni ukuri. Hahirwa ukora ibyo gukiranuka iminsi yose. Haleluya. Amen. Ngo hahirwa bitondera ibitunganye, bagakora ibyo gukiranuka iminsi yose. Haleluya. Amen. Ndi kubwira abadukurikiye, ntabwo ndi kubwira weho gusa. Mbese ukunda ibitunganye iminsi yose? Mbese witondera ibyo Uwiteka Imana ashaka? Uyu munsi wibaze, nanjye nibaze. Uyu munsi, kubera rata dushaka kugira ngo tumenye Imana neza, ugende ukora ibitunganye iminsi yose. Imana ikugirire neza. Amen. Yego. Uwiteka, nyibukana imbabazi ugirira abantu bawe. Ni ukuri. Uwiteka, nyibukana imbabazi ugirira abantu bawe. Nanjye muri iyi minsi ndi kuyibwira ngo nyibuka uwite. Hari umusozi ndiho, uwunkureho. Singwa si hari ikiri kundusha nawe, kiri kukurusha wewe udukurikiye, ariko itwibukane nje nawe. Ungendererana agakiza kawe. Amen. Ungendererana agakiza kawe. Amen. Amen. Nimara Amen. kwibuka iminsi yawe, ikamenya ibyawe byose, ikakugendererana agakiza kayo, iragutabara, mwene da. Ni ukuri. Irakurengera. Ibyari bikuruhije n'ibikunanije, iraje ibikureho, kandi guhera uyu munsi iraje ibikureho. Wizere kuko igiye kubikuraho. Bijya byose wari uri kubona bikubereye umusaraba, ukabona imirabyo iri guca hirya no hino ku nkoro, iraje ibigukureho kuko ari inyamaboko. Amen. Bijya wari uri kubona byari byakubereye ikibazo, iraje ibigukurireho. Ariko Data yambwiye rata, haleluya, ngagiye kukwiyereka nk'uko yiyeretse Eliya ku musozi w'i Karumeli. Haleluya. Data arongera arambwira ngo haleluya, ngo guhera ku wa kane rata, ku wa kane hari ikintu yagukoreye nawe ubwawe wari uzi ko kitashoboka. Haleluya. Agiye kongera gutunguza irindi banga di. Ndabyibutse, Haleluya. Mwami. Haleluya. Imana irongera irambwira ngo nkubwire ngo humura, igiye kukwiyereka nk'uko yiyeretse Zakariya. Haleluya, haleluya. Amen. Iragukenyeje, nshuti yanjye. Ikukubereye ku rugamba. Haleluya. Uru rugamba turimo turwana ntabwo warushobora, ariko Data agutsindiye urugamba. Umuririmbyi niyo mpamvu yavuze ngo bazongere bakugarukire, yeme bazaza, bazongere bakugarukire bikubita imbere yawe, bazongere bakugarukire bikubite ku birenge byawe, yemwe bazaza, wewe guma ku ijambo. Haleluya. Amen. Imana irongera irambwira ngo igiye kugutunguza ibahasarata. Akiri bahasa Data gutunguje mu zina rya Yesu. Haleluya. Amen. Amen, haleluya. Amen. Ibyari bisa nk'inkubi y'umuyaga, ahubwo Data aguhaye ibahasa. Haleluya. Amen. Ni ukuri, Data aguhaye ibahasa. Data aje kugutungura rata ari saa 9 z'amanywa. Haleluya. Haleluya. Agutunguye saa 9 z'amanywa. Ngo naguhaye ibahasa nziza rata, uyakiriye urishima, urasekura kwenkwenuka. Niyo mpamvu yakubwiye, yambwiye ngo nkubwire ngo akira umugisha w'Imana. Haleluya, haleluya. Kandi rata, haleluya, agusiza andi mavuta rata. Yesu shimwe. Nuko Data yaje kumbwira. Amen. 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 Ni ukuri. Yego, tuganye ku musozo. Reka umukozi w'Imana utange nimero, uwagukenera guhamagaraho, ubundi dusoreze n'isengesho. Ni karibu. Nomero yanjye ni 0789695904. Yego, iyo niyo nomero yanjye, niyo ibaga no kuri WhatsApp. Karibu n'isengesho dusoze. Twongeye kugushimira, Uwiteka Mana yacu, Mana nziza, Mana yera, Mana itwitaho, Mana idukunda. Data, turagushimye. Nyiringabo, turakunezerewe. Nzi neza kuko uri umukozi w'umuhanga, nyakubaha Imana. Ni ukuri ngushimiye ko twatangiranye nawe, akaba dusozanye nawe. Izina ryawe nirishimwe, Mana Data wa twese. Nyiringabo Imana, nongeye kugushinganisha ubwoko bwawe, Nyiringabo, babandi badukurikiraga kuri iki kiganiro. Nyiringabo Imana, reka ubabundikize amoya yawe n'amababa yawe, reka ubakomereze amaboko, giti cy'inganzamarumbu. Ndi kukubwira ngo amaso atababona ntakabone, amatwi atabumva ntakabumve. Nyakubahwa, oh, ngwino ubakomereze amaboko rata Jehova, ngwino ubashingire intege, nyagora ku ngoma, ngwino ubakubitire inzoka na za sikoropiyo. Reka rata Nyiringabo Imana, uzabaharize kwifuza kwabo kugira ngo izina ryawe ryubahwe. Uri Data, ntabwo uri data wacu, ni ukuri uri umukunzi wacu, uri Imana yacu, uri Imana yumva gusenga kwacu. Nyiringabo, gusa twateranye rata Nyiringabo, reka utureberere hose icyarimwe. Reka amahanga yose agushime, reka kuramburira amaboko kubw'imbaraga zawe, reka kuramburira amaboko kubw'imirimo wakoze, Nyiringabo Imana Data wa twese. Nyiringabo rero, ntabwo ngutotesheje amagambo, gusa nagusabaga bike nk'umuntu umuja wawe. Data, ibyo wabona byaguhesha ikuzo n'icyubahiro, akaba ari byo uduha, mukunzi mwiza. Ni mu izina ryawe Yesu nsenze, amena.